Ugomba kubanza ukiga amategeko y'umuhanda. Nk'ubu kudepasa, urumva, ntabwo uba uzi ngo bikorwa bite. Wabyumvishe? Hari igihe imodoka iza ikakunyuraho gutyo, ukabona ikunyuzeho. Ayo mategeko ntabwo ubuze ngo ayo yishe ni ayawe, ayo wishe ni ayawe. Ibyo byose tugomba kubanza tukabyiga. Mbese uko wambaye ubusa? Wa nyine ni kwa kundi umuntu aba ashyushye, kandi nawe urumva ugomba ku OK, ngaho nyigisha ayo mategeko. Nyine hano ubundi tugiye kubanza duhere kuvuga iki: imodoka idafite ventilateur, idafite AC, wayijyamo gute? Tukabanza tukabyitoza, urumva? Ubundi n'iyi sumu uraza kugira uyikuremo, kugira ngo hejuru tube tungana, tugende gake gake twese tugenda, kugira ngo twimenyereze nyine ubushyuhe bw'imodoka. Hari igihe noneho wicara mu modoka yashyushye, yiriwe ku zuba, kandi ari n'umukara aho ngaho, ifite n'imyenda yakwiye aho ngaho, washya. Ugomba kubyimenyereza rero hakiri kare. Ahubwo ubwo urabanza ugabanyeho kugira ngo tuze kugenda twiga. Ese ubu ngubu uzi ngo umuntu niba aciye mu muhanda mu gisate kitari iki, uzi ngo bisobanuye iki? Njyewe rero- Sinabonye ufite imyaka myinshi. Njye nitwaye isharega. Sinabonye ufite imyaka myinshi. Ako kantu ko gukura ngize ngo ngiye gukuramo ujugunye tupa. Si turi kwiga amategeko y'umuhanda? Kandi wambaye ubusa. Ubwo se papa wanjye na mama wanjye baraje hano bagasanga mbaye ubusa, nabasobanurira Ahubwo gute? ugenda uzana agakingirizo. Okay. Ugenda uzana agakingirizo. Ni ukuvuga ngo umupolisi abonye nk'agakingirizo mu modoka yawe, wamuganiriza ute? Ibyo nabyo ugomba kubyitoza hakiri kare, urumva? Nk'ubu rwose wakabaye watangiye kumfataho, umuntu akaba yumva hari utuntu turi kuzamuka rwose. Nta tuntu turazamuka, nta ejo biraza gutwara igihe rwose. Nta hantu usanga kwiga bitwaye igihe. Oya, njye ndashaka ko unyigisha mu minsi mikeya. Ikindi nyine nashaka imodoka, ndagiye nko mu ntara, ukayiniza. Nkajya nkutiza akantu ko gutiza imodoka ukumve. Nyine nakumvisha niko Nanjye ndi kugusaba. Nanjye hari ikintu ufite nshaka kuntiza amasegonda make. Urabinyemerera? Ndayaguhaye. Ngaho kuramo imyenda yose. Ariko Mana yanje, uzi ko isi yaguye.